Ukigera mu mudugudu wa Kaseke mu murenge wa Matyazo mu karere ka Ngororero ukifuza kumenya makuru ajyanye n'ifigenerwa rw'abana yashisha Kibondo aho usanga yaramaze guhindurirwa izina. Shisha Kibondo yamaze kwitwa Shisha Bwana bitewe ngo nuko ikundwa n'abagabo kandi nabikabayoboka. Bamwe mu bagore bavuga ko bahisemo kuyita gutya bitewe nuko abagabo bayikunda, abandi bakavuga ko bitashoboka ko bayitekera abana gusa ngo biyimire abagabo. Ingoda noneze ubwo umugabo yaba yarabyaye umwana ukaha umwana ukima umugabo. Noneze we ntiyagwingira n'abagabo bajya mu mirire mibi nawe yanywa. Ni Shisha Bwana kuko hari igihe abagabo basigara mu rugo akaba umugore n'abana bafite aho bagiye abana bakuru bagiye kwiga umugore agahe ku mwana akajya wenda mu kazi umugabo agasigara mu rugo agasigara ari guteka cya gikoma akakinywera ahani n'ugasanga yacuze na wa mwana hari uwo duturanye ubikora akakiteka urusafuriya akakinywa. Ticyarananiye mu byukuri ubwo wagiteka ukanywa n'umwana papa w'abana mukamwima koko na kazina k'ababyeyi nyine babyise gutya ariko ubundi mu muco wa Kinyarwanda ntabwo warya ngo wimwe muri kumwe. Nubwo hari bamwe mu bagabo banenga iyi myitwarire y'abagenzi babo yo kunywa igikoma cyagenewe abana ngo kibakure mu mirire mibi, hari n'abandi bagabo muganira mwahuza urugwiro bakakubwira ko batumva neza impamvu ngo bakimwe kuri iki gikoma ngo nyamara nabo kibayoboka. Shisha Kibondo Shisha Bwana iyo ngiye mu Kaseke umugore uteka igikoma cyangwa se agateka ibiryo atekeye abana azabyima umwana umugabo abiha umwana wenda cyangwa mu bwanwa nyamara oya nyine cyayoba ku munwa kikagwa mu bwanwa nkihangana nkabana ko Shisha Bwana icyo ndacyemera. Umuyobozi w'akarere ka Ngororero Bwana Nkusi Christophe avuga ko iyi myitwarire y'abagabo banwa igikoma kifigenerwa abana ngo kibakure mu mirire mibi nta wishigikiye, impamvu ngo ugiye gutuma bongera ubukangurambaga kugera ngo ifu y'igikoma ihabwe abana yagenewe. Ibigenewe abana ntabwo ibigenewe abantu bakuru, ibigenewe abana bafite ibibazo bya malnutrition na stunting igwingira n'imirire mibi, ariko ahagaragara iki kibazo cy'uko wenda ishobora kuba ikoreshwa n'abapapa ntabwo byaba ari byo. Icyo dushishikariza rero nk'ubuyobozi bw'akarere ni ukubwira aba babyeyi ko igomba gukoreshwa ikagaburirwa abana. Ngo kuba iyi fu ya Shisha Kibondo ihabwa abana bato aha muri aka gace bisa n'ibyamaze kwihinduranya ahubwo ikanyobwa n'abantu babaga ibyanatumye bayihindura izina bakayita Shisha Bwana, nibyo hari abavuga ko byagakwiye guhinduka bibanje guhera kuri ba nyiri ubwite bakumva neza uburemere bwo kwitangira abana babo kugira ngo bakure neza, ibi kandi bikanashimangirwa n'abavuga ko ifu yagakwiye guhabwa abana yagenewe. Igikoma ni cy'umwana nk'uko agira. Emmanuel Bizimana, Isango Star, mu karere ka Ngororero.